Okay, yeah. Buri mfungwa yashuje akabidi bahita muganira kwitega amata. Uyu mwanda bawitaga huyuka imboka ikisanze zikorera buda. Bagerageresha kuri gate mfite iniga nkitanga pozo. Uracumbika wisarabuke bakujyanije nuri kwigira pazo. Yo, NAYK Neki TV Show, nyita Street Boy, nyita umuhungu bikunda kandi ubyemera sana. Ya abakunzi ba Neki TV Show, ndabasuje aho muherereye hose mu mpande enye z'igihugu: amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba ndetse n'iburengera bwaryo na Kigali. Ya ubu ngende Nyamibyose, Nyamirambo aho bibera ya street kabisa. Uyu munsi mbafitiye umutumirwa, ni umuntu wa danger. Reka atangire atwibwira. Yeah, asante sana, homeboy. Uwo mwana yari afite kirahurana ubushashi mu kanwa adaseka gusa. Yageze iwacu muzika ihindura abanza ari kumwe na Sasha ushigenda agabanya amatiku kuko uba ufite hit nubura abafana. Sha homeboy, asante sana kabisa. Nk'ibisanzwe ni The Hunter, bro. Ndabyishimiye cyane kandi murakoze cyane kuba mwanumiye. Asante sana, papa. Yo, The Hunter, bro, cyane arivuze nabi. The Hunter, bro. Yes, The Hunter, bro. Ewana niwo twakiriye rero, twahuriye Nyamirambo. Yes, mwamwumvishe rero, ni umuraperi. Reka atangira dutamo kapera kuriya namwakira agatangira uduhereza verse zawe, bro. Ewana dutemo. Murashaka verse? Tubatemo verse. Ewana dutemo kabisa. Ewana, The Hunter, bro, ndahari ku bwanyu. Okay, yeah. Buri mfungwa yashuje akabidi bahita muganira kwitega amata. Uyu mwanda bawitaga huyuka imboka ikisanze zikorera buda. Bagerageresha kuri gate mfite iniga nkitanga pozo. Uracumbika wisarabuke bakujyanije nuri kwigira pazo. Mfite kwigira ipusi nkamoka gahunda amagaza rukuza agafata. Byatwubaye Imana y'abato kuva nisheni bugacyo uri mushya. Kiza kwigira iniga bipowe bikomeye cyane uragwa muri swaga. Buri mwaka havuka amagana y'abana bato bakuranye tara. Imihanda gushyira abazungu uva amahotami yaraye mu kane. Agashuka gahindura ibara mu bwonko ni mugo tinekh nasiga. Viyo majo kunyita imbobo naraye nashonye ngo bwacya navuga. Shiramanga gukora icyo mbona ni vuba aha nanjye bikaba nk'inzozi. Badusasa inzobe nk'ijishi gukona iyo doke n'ibyaka iminota. Abatoto tuzira ubusa nidufatanwe icyaha ndashaka gukora. Kuko abasha n'ibisaba imboni ya rwema biturikira muri kata. Tutanivugisha birakora nk'Imana y'abato arwanira imbaga. Amashaga kwikora byari weekend agacyaro tumene ku mujyi. Sinjishi dukeneye Nyamata kwigira genge nibyo biri burye. Bro. Ah, ewana WhatsApp kabisa, kwigira genge nibyo biri burye. Cyane kabisa. Ewana verse za danger, ewana bro. Ndumva uri heavy, umeze fresh. Ewana ni ubwa mbere rero nakwakire kuri kamera za Neke TV Show. Yego. Nizere ko uyu munsi ariko hari boro nabonye nimba yitwa uwo mwana ni Uwo mwana. Uwo mwana uri kumwe na Bira Boy. Kabisa. Ya, ni iyihe mpamvu yatumye wandika isonga nk'iri ukayitwa uwo mwana, kugira ngo uze no kudukubitiraho verse muri verse zawe zimwe wagiye ukubitamo, uze kuduherezaho kapera gatoya? Yeah, impamvu uwo mwana yakozwe ni aka interview nabonye kwa Mr Irenese cyangwa se urugendo rwa Bruce Melody, uburyo yatangiye umuziki ari umuntu wihiringa bya hatari fresh, ari umupeti mutoya cyane binashoboka. Ubwo rero Bruce Melody ni kwa kuntu yavugaga uburyo yatangiye umuziki wiwe, atangira yihiringa nyine byanga, afite bamuca intege, amasura ntuzagafata nzagafata, yihiringa akora urugendo rw'amasaha n'amasaha. Biba ngombwa yuko nandikamo uwo mwana yari afite gero ahorana ubushashi mu kanwa adaseka, nta mikino yagiraga, muri make ni munyakazi kandi munyakazi arihiringa bya hatari bishoboka, agakora nyine biri aho nyine. Namwe muramuzi, Bruce Melody ni umuntu wa danger. Zimwe muri verse ze nakozemo iravuga ati ngo jya uwo mwana yari afite kirahurana ubushashi mu kanwa adaseka gusa, yageze iwacu muzika ihindura abanza ari kumwe na Sasha ushigenda agabanya amatiku kuba ufite hit nugura abafana cyane wige kubana n'abantu uratumiwe nanjye kamfata amasomo. Uwo mwana yakuranye hit uburanga ari nabwo bamwita amaguge, ikinyafu nakubiswe na Susa muyiri hanze Angelina arasara umutoma nateye Shadibu wamugize inganzwa murana amatike iyi stage nakubise hanze hajemo n'akantu njya kumva ngo trigger nacyo ufite kunywa ruracyari agapeti gatoya kuzuye amatiku kugukora mbisabiri muke intege izo mbitse nzikubye kabiri uratega mbituritse agakungufu cya nk'uwariye uruhu rw'ingagi amabombe ngukubita hasi urafatamo rimwe rimena amajigo ya man. Yo, ewana The Hunter, bro. Yeah, man. Ewana uraza kubica uyu munsi. Ngewe noneho ni verse za hatari kabisa. Bya hatari. Ewana ndumva ngewe nta na bintu bya danger tubuze kuganiraho, ahubwo uyu munsi ni verse bya hatari. Yani verse. Ariko The Hunter, urugendo uracyarutangira. Iyo utangiye urugendo rwawe nk'uru nguru rwa music, hari ibintu ugenda uhura nabyo bigenda biguca intege nyine, ukumva wahise urekura muri game. Ni nk'iki uba ubona muri game ukumva cyaguca intege, kikumva nyine music wahita uyikatira? Ni ukunywa inzoga wagiye kurikodinga. Buriya unywa inzoga ugiye kurikodinga, ugereho ugakubita ikijwi, ukumva ntibisanzwe, ukumva ni ibiverse biratitira biratitira. Ariko ikindi kintu ni ugukora boro igaflopinga, man. Ukora boro, ugatanga ibiceri, ukihiringa nk'abajene, abaki n'ibiki n'ibiki, agera kuri set, man, ugakora bikavanga, warangiza igaflopinga, ugasatu ntibikunde cyane. Icyo kintu cyaguca intege muri muzika. Ariko nk'umujene wa Nyamiryosi, Nyamirambo, urakurura isheni, ugakurura isheni, ugahanyanyaza, birakunda, papa. Ya, kugira ngo ukore iriya boro wari umajije kudusobanurira ngo uwo mwana, kugira ngo wowe na Biraboy muhuze, igitekerezo cyaje gute? Kuba Biraboy nawe ni umuntu nabonye afite hit, nkunda kumubona, yes, ku binyamakuru nyine bizwi hano mu Rwanda. Kugira ngo muhuze n'ibi, igitekerezo ninde wakizanye kugira ngo mukore iriya boro? Sawa, igitekerezo ni icyanjye, ni njye wazanye igitekerezo. Nkimara kumva, kuko harimo verse zivuga ngo ikinyafu nakubiswe na Susamo yiri hanze Angelina arasara, kuko Bruce Melody afite indirimbo aho, harimo indirimbo zibe eshatu. Harimo indirimbo yitwa Ikinyafu, Saa Moya, n'indirimbo yitwa Angelina, ngo Angelina mama gogoza si ibyanjye. Izo ndirimbo uko ari eshatu harimo ziwe nyine ebyiri, zirimo hustle ziwe nyine, urabyumva. Saa 1 nibwo avamo gushutinga ibintu by'ibiki n'ibiki, kandi saa 1 benshi abana b'ibikomo bya Afurika baba baryamye, baba bazi n'iki n'iki nyine tu. Igitekerezo ni icyo. Ya, The Hunter bro, tunasoza ikiganiro, Yego. dore amasaha ageze kure, kuko ibyinshi ngiye nkunda verse cyane, kubona abakunzi banjye nyine iyo nakiri umusani baba bibanze ku bintu bya verse bari kumvamo. Dukubite nzi kapira ya nyuma tunasoza ikiganiro, utubwire n'aho abakunzi bawe bashobora kudusanga. Urabanza ukubite verse ya nyuma, none kutubwira aho abakunzi bawe bashobora kubonera ibihangano byawe. Yego. Kapera iragira iti ya ngo rubanda muzira kutumva, babazwa n'ubusa, ngo biswe umurozi Marines imiga turi kumanya bingi, gutera amacumu n'imyambi, jya mu rap kose umuziki, magarara stage ngo utame imirongo, ngo mu byo mbese wapi, ndarapa umufana w'ikigo gutama agasaku famille, urabizi kutizi ngegera ngo yumva ubusanzwe iravuna kikayora ingwe ihombe wavumwe na sokuru umunsi wavutse uri teta sha homeboy, ko ari zagarukira aho ngaho, dukomeje zaba nyinshi cyane cyane kabisa. Yo, njyewe mwabanye mu kiganiro nitwa Neke TV Show, ndabashimiye. Wowe wakoze subscribe rero utarakanda subscribe, uyu ni umwanya kugira ngo ukande subscribe, tujye tubana umunsi ku munsi. Ndajya mbazanira abasani bagiye batandukanye, ewana ba bantu bakunzwe cyane street ya for sure. Bye bye.